Mwongeye kwirirwa nshuti z'imigisha TV. Uyu munsi noneho tugiye kubakorera imboga, tugiye kubereka uburyo mwakora imboga zirimo amagi. Noneho ahangaha dufite amapinari, dufite imboga za pinari, izo twashatse gukoresha, ariko ufite n'izindi zose ushobora gukora izo mboga zikaba zimeze neza. Dufite pinari, dufite amavuta, dufite ibitunguru, dufite seleri na pavuro na onga na magi n'inyanya. Rero turabanza tubere kuko nyine biri buze gutekwa, noneho namwe muzabikora iwanyu. Rero tugiye kubanza dushyiramo amavuta nyine kugira ngo duteke za mboga zacu. Dushyiramo imboga nyinshi, dushyiramo imboga. Kugira ngo imboga zawe zishye, ariko ukamekinga shampi ntabwo tuzi zihishe cyane. Twakurikije ubu ni imboga zahiye nyine. Aya asa imboga zacu tugiye gushyiramo, zabaye tayari, tugiye gushyiramo ibitunguru n'amapavuro n'amaseri icyarimwe. Tuvanga nyine kugira ngo bya birungo byacu byivange n'imboga bize guhumura neza, byose byivanze hose. Noneho tugiye kubiza amagi kugira ngo nyine tuze kubona ukuntu tuyateka muri za mboga zacu. Maze tukayabiza, tugiye gushyiramo onga yandi bashyiramo mu mboga n'indi nayo ukuntu ituma bitesitinga neza kandi bihumura neza. Noneho dushyiremo n'umunyu. Noneho dushyiremo inyanya zacu, tukavanga kugira ngo za nyanya zacu zikwire muri za mboga. Tugiye gushyiramo na sositomati, dushyiramo igihe kimwe kugira ngo bihire rimwe nyine. Sositomati n'inyanya byose nyine ni amanyanya, byose n'inyanya ntaho biba bitandukanye. Ubundi rero kugira ucuruze uburyo umwete ushyiramo icyarimwe ukavanga kugira ngo byose bihize guhira rimwe. Gusa ukamekinga shampo nyine sositomati yacu ishya neza, kuko nidahiye neza ari kuyitesitinga nabi. Turavanga hose kugira ishye neza. Urabona ko za mboga zacu zabonetse, dushyiramo n'utuzi dukeya kugira ngo nyine zimere nk'izirekuranamo gake. Ubundi urabona ko n'aya magi yacu yabonetse, ubona ko yabonetse yabijije, ngiye kuyashyiramo rero
gushiramo gutya gusa nkuvanga neza kugira bidashwanya gukiramo gushiramo za mboga zahiye na sosimati yahiye neza ugatifata aya magi kuko nayo aba ahiye ugatushiramo hari inzira y'umwanya mutoya rero urabona ko yasosi yacu yabonetse irimo amagi za mboga zirimo amagi urabona ukuntu bisa neza kandi biraryoshye no ushaka wabonye ukuntu bitagombera umwanya munini ni minota mike cyane itarengeje n'iminota 15 noneho nawe uzabikore iwawe ukore nk'uko nk'uko biroroshye ushaka kurisha n'ikintu icyo cyose ushaka kurisha amakaroni ushaka kurisha umuceri ibirayi icyo washaka gusa biraryoshye nawe rero uzagenda ubikore kandi wakoze gukurikirana Imigisha TV ugende ukore share, commentaire na subscribe urakoze cyane Imana wa Mugisha bye.